baramutse abandi mwiriwe biterewe naho umuntu aherereye. Kibisanzwe ni Pastor Maniragaba Patrick wongeye kugaruka aha muri studio yatubyazwe injiri. Turabakunda, namwe muradukunda, mubitugaragariza kenshi kandi nakwe duhema kubibabwira kuko muraba agaciro kuri twe. Amagambo menshi anzanye zamwe n'ijambo rimwe ariko rikomeye ngiye kubabwira aho ino studio ikorera n'ibyo ikora, kuko abantu barabidusabye batubwira yuko twabarangira aho dukorera kugira ngo baze bagire icyo bahakora bakorera muri ino studio. Hanyuma tubona gusobanura umwe wabidusabye ntibihagije, ahubwo twotangira itangazo n'undi wese ubyifuza kugira ngo abashe kubona aho yatangira mesaje afite ashaka gusangiza abantu bose batuye isi. Dutuye muri Europe mu gihugu cya Netherlands, aho abenshi bazi nko mu Hollande. Dutuye muri province ya Zeelande mu mujyi wa Terneuzen, aho niho dutuye. Kubatuye Belgique turegeranye cyane, aho ntuye no ku mpaka wa Belgique ni minota mikeya, iminota 15 ukabugeze ku butaka bwa Belgique. Rero kubatuye mu kino gihugu cy'u Hollande, aho uri wese wifuza kugira icyo wasangiza abantu uhawe kaze. Ibyo dukora rero dutunganya umuziki ahantu, dukora video muri no studio, ibikoresho byose birahari, hari n'ababikora mu buryo bya kinyamwuga. Ubuhamya buratangwa aha hantu, indirimbo zitandukanye, ijambo ry'Imana, ibyo byose ni ibintu bikorerwa muri no studio. Waba wifuza gusangiza abantu ubuhamya bwawe, warabuze ahantu wabicisha, uyu ni umuyoboro wawe, uhawe kaze amasaha yose wakwifuza. Urabona namba ya telefone aho hasi, meme na email turaza kwishyiraho kugira ngo uzobashe kutwandikira tuhane gahunda kugira ngo uzoze gutanga iyo message wifuza gusangiza abantu. Rero naho nico kiganiro niyo tangazo nifuza kubagazaho kubabyifuza, muhawe kaze, mwisange mwisanzure, n'ahantu heza hasa neza haryoheye n'ijisho uhareba. Rero niyo mpamvu tubabwiye nti murisanga. Imana ikomeze ibagirire neza, kandi Imana ikomeze ibane namwe. Ibi byose tubikorera kubera urukundo no kugira ngo abantu bose bakomeze bagubwe neza kubera ubwo butunzi Imana yaguhaye. Niyo mpamvu twakwifuza kuko waza ukabusangiza n'abandi nabo. Ahari nawe n'undi muntu wagize icyo yavuze, ubasha kugira ikintu ugeraho, ubasha kubona ubuzima, ubasha guhagarara, ubasha gukomera muri biriya bihe byari bikomeye. Rero kuba waravuye hariya hantu, waza nawe ugasangiza ubwo buhamya undi muntu, nawe akabasha kuva muri biriya bikomere bimuremerereye. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Shalom, shalom.